amakarine yabo barandika ngo kuva mu kwa mbere kugera mu kwa 12 2025 nzaba nageze kuri ibi ngibi. Hari abaza babyandika bikaba success, abandi bakabyandika bigashirira mu makayi bigashirira nyine aho ngaho barabyandika, ariko nta muntu numwe muri agenda y'urandika avuga ngo mu kwa 7 nzapfa, mu kwa 2 ku minsi 18 kurangira dufite ibyishimo, ku minsi 19 z'ukwezi kwa 2 umwijima utaha imitima y'abanyamurenge, amarira aba menshi mu bwoko bw'abanyamurenge. Abasirikare bano ba M23 batwirwaneho ba AFC je ndimaje gushimira. Ubwo igikuba caducikagamo turashimira afande Sematama, warakoze ibikorwa wakoze. Makenga, warakoze ku bikorwa wakoze. Umuntu wese ushamikiye kuri M23 mureke tubabwire ngo Noheli nziza. Ndagusuhuje, kwifurije igitondo ciza, wowe bukeye ndetse nawe bugorobye, kwifurije umugoroba mwiza bivanye naho uherereye. Ngo amahoro y'Imana akomeze abana nawe muri gahunda zawe zose urimo. Turamukije abanyamurenge bose ku isi ukuye mu Tugara, turamukije abanyamasisi, turamukije abanyarwanda ukuye mu bifobagane byabo, turamukije abantu bari ruguru mu bibanza by'abasekuruza amatongo yabase. Aho muherere hose Imana ikomeze bishimire kandi Imana ikomeze ibagirire neza. By'umwihariko turamukije wewe wako subscribe kuri Ineza Live TV, uri umuntu w'agaciro kandi uri umuntu w'ingenzi wahisemo neza kuza kwifatanya natwe muri uyu muryango mugari wa Ineza Live TV. Turamukije abanyafrika, abanyaziya, abanyaburayi, abanyamerika, abantu bagira umutima mwiza, umutima w'urukundo, umutima wa kivandimwe. Aho muherereye hose vraiment Imana ibaha umugisha, Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibagirire neza. Muri abantu b'agaciro cyane. By'umwihariko bivuye ku mutima suje umuryango mugari wa M23 AFC twirwaneho. Aho muri hose muri abantu b'agaciro cyane, muri abantu ntagereranywa, muri abantu bo kubahwa, muri abantu bo gusengerwa, muri abantu bo kumvwa. Ndanezerewe, mfite ibyishimo. Manuel yavutse, nawe ufite ibyishimo bivanye wenda na situation urimo. Urashobora kuba uri mu ihari itari nziza, ukumva wenda y'umubiri, ukumva nyine ntumeze neza, ukumva ntibiri kugenda, ariko tubanje gutanga mpore ku bantu babuza ababo, ndavuga barwana shaka. Aho muri hose muhumurike, Imana ibaheze ihumure kubera ko niritanga. N'abantu bafite aba mu bitaro mwihangane mukomere cyane, kubera ko ubuzima uwirata yirate Kristo, naho ntukirate nguri munini, ngufite taye nziza, ngufite ubwiza, ngo hari ico ufite urusha abandi. Ibyo ngibyo byose tuzadupfa tukabisiga, habe n'imitungo ntawe barahambana n'imitungo yiwe. Uwirata yirate Yesu, kubera ko buno buzima ntawuzi umenya ukwabwo. Ngiye kubabwira amakuru yaranze uyu mwaka. Hariho ibintu byinshi byababaje abanyamurenge, hari ibintu byinshi byashimishije abanyamurenge, hari ibintu byinshi byakubabaje wowe watureba, hariho n'ibintu byinshi byagushimishije wowe watureba. Ariko icambere ndabanje ndababwira ngo Noheli nziza bakunzi bacu, barwana shaka bacu, amadubu, muryango mugari wa M23 AFC twirwaneho, Noheli nziza. Ese ko turavuga ngo n'umwaka musha, umwaka gante turawomara, tuzomara ku itariki 31 nyine mwijoro nibwo tuzavuga ngo umwaka musha muhire. Ariko ubu nyine kuri 25 reka tubanze tuvuge ngo Noheli nziza kubarwana shaka aho muherereye bose, ndetse n'umuryango mugari w'abanyamurenge barwanya karengane gakorerwa bene wabo bari mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Murabizi ko hari abatabyemera ko bikorwa, bivanye n'ibyo babaha, bivanye n'ubusabe bwabo, bivanye
bivanye wani murabizi ibyo ngibyo. Noheli nziza bwoko bw'Imana, Noheli nziza bantu b'Imana. Umwaka wa 2024 twawurangije twese twishimye, bamwe bari kurira amarira y'ibyishimo kubera ko umwaka urangiye, abandi bari kurira amarira yuko babuze ababo. No ku ya mbere z'ukwa mbere abantu benshi baza bapfa n'abantu benshi baza bavuka. Turaserebura, je nawurangirije muri Zion Temple i Nyamata i Rwanda, niho namariye uyu mwaka wa 2024. Tusoza kabisa tumeze neza, umushumba twaturaho amagambo ya 2025. Nukuri hari ikintu naje gusobanukirwa. Umuntu uyu nguyu azamenye igihe amaze, imyaka amaze, ariko ibanga Imana yaduhishe. Ntazamenye iminsi asigaje, kandi ntazamenya ngo ejo nzogenda, ejo nzapfa. Umuntu azamenye igihe azokorera urugendo rwo kuja ahantu yapanze, ariko ntawe uzumenyera urugendo rwiwe rwo kurangiza muri uyu mubiri. Twawurangije twishimye, tunezerewe, ibintu bicecetse ari amahoro. Abahanga muri ubu buzima usibye ko ntabo, abahanga bazi guplaninga ibyo bazogeraho cyangwa se ibyo bazokora mu gihe bagiye kwinjiramo cyangwa se mu gihe barimo, bafashe amagenda, amakarine yabo, barandika ngo kuva mu kwa mbere kugera mu kwa 12 2025 nzaba nageze kuri ibi ngibi. Hari abaza babyandika bikaba success, abandi bakabyandika bigashirira mu makayi bigashirira nyine aho ngaho barabyandika, ariko nta muntu numwe muri agenda y'urandika avuga ngo mu kwa 7 nzapfa. Nta urabyandika. N'abakristo bazi ijambo, n'abanyamasengesho bavugana n'Imana buri munsi, n'abantu berekwa, n'abaririmbyi bakomeye, nta muntu uzi igihe ciwe azapfira jamais. Nuzabikubwira ngo arabizi azaba yakubesha. Mu kwa mbere kurangira dufite ibyishimo, mu kwa kabiri ku minsi 18 kurangira dufite ibyishimo, ku minsi 19 z'ukwezi kwa kabiri umwijima utaha imitima y'abanyamurenge, amarira aba menshi mu bwoko bw'abanyamurenge, ibiborogo mu bana, mu bagore, mu bagabo, mu basaza, mu bakecuru, byo kubura intwari yacu Rukunda Michel Makanika. Ukwezi kwa kabiri ku minsi 19 abanyamurenge bagize umwijima muri bo, bagize agahinda, bagira amarira. Ahantu hose hari icitwa umunyamurenge, ahantu hose hari umuntu wumva ururimi tuvuga, yamenye ko intwari y'abanyamurenge yatashe. Abarundi ayo makuru barayamenye, Abanyarwanda ayo makuru barayamenye, Abatanzania hari bamwe bumva ururimi rwacu cyangwa se dusangiye ururimi barabimenye, Abanyakenya barabimenye, ahantu hose East African yarabimenye, isi yose irabimenye ko intwari y'abanyamurenge yataze. Uwo nta wundi ni Rukunda, General Rukunda Makanika Michel, wakoze iby'ubutwari, kandi ndabiza aho uri nabo mwajanye mumeze neza kubera ko umunsi wagiye. Ntabwo abakuri inyuma bacitse intege, ntabwo abakuri inyuma basubiye inyuma, ahubwo barakomeje, Minembwe barayifata wa munsi wicwaga. Uzize uko waremwe, uzize kwanga agasuzuguro, kwanga karengane, ni naryo jambo bavuze ngo ntituzatega amajosi ngo bateme, ngo hari umunsi tuzaza tumeze nk'amadubu. Amajambo meza tuzavuze. Gusa turashima Imana ko ibyo yaharaniye byubatswe, ntabwo bazasenya. Ko n'ukwezi kwa kabiri umwijima abanyamurenge bagize, biragenda muri iyo minsi ukwa gatatu kwa kwinjiramo ngo mikurwamo.
bya bice byose byakuwemo kugeza Uvira simbisubiramo. Muri uko kwa gatatu niko naje Imana yampayemo umwana, ndasubira ngira ibyishimo, ndasubira ndanezerwa. Ibi bintu muzamureka tuvuge ibintu byiza by'umuntu akiriho, tuvuge n'ibintu bibi by'umuntu akiriho. Njyewe nje gushimira abasirikare, ntabwo nje kwishima cyangwa ngo mvuge ngo ibi n'ibi ngo Imana yangire. Imana yakoze ibintu byinshi tubona ikiguzi mpeza Imana, ariko nje gushimira abasirikare. Abasirikare bano ba M23 batwirwaneho, ba AFC, nje nibo nje gushimira. Nanababwira ngo Noheli nziza basirikare. Bano basirikare hafi ya bose bafite ingo, bafite, harimo abashatse, harimo abashatswe, harimo n'abakobwa b'abasirikare. Turabubaha cyane. Umusirikare niwe utazumenya umunsi mukuru, umusirikare niwe utazumenya ikiriyo, umusirikare niwe utazumenya ngo runaka ararwaye, ararembye kubera akazi aba arimo. Umusirikare niwe utazumenya amakuru y'urugo rwiwe. Umusirikare niwe utazufata umwanya ngo yishimane n'urugo rwiwe kubera akazi arimo, kubera umuhamagaro we. Basirikare bacu aho muri hose, muri abantu b'agaciro cyane. Tubona ko ubu ngubu twebwe bamwe bafashe imiryango yabo bayijana ngo ni out, ni kino tuzabyita gusohoka. Bagiye kurya, bagiye kunywa, bagiye nyine kwishimisha ngo ni Noheli. Abandi bagiye mu makanisa, abandi bagiye mu tubari, abandi bagiye abandi bari mu ndege, abandi bari mu bwato, abandi bari ku mazi. Ariko umusirikari we aya makuru ntaza yakozwe. Abasirikare aho muri turabakunda. Abasirikare aho muri, ndagira ngo M23 nta bapolisi igira. Muraza kudufasha muri commentaire niba igira abapolisi. Aho ngaho simbija mutaja kubesha. Ariko abasirikare turabubaha kandi turabakunda. Ubwo igikuba caducikagamo, turashimira afande Sematama wahagararanye n'abana bato mu myaka, abaha morale, abatera courage, arababwira ngo kaza mwendo. Afande Sematama warakoze guhagarara mu mwanya wa mugenzi wawe, warakoze ibikorwa wakoze. Makenga warakoze ku bikorwa wakoze. Umuntu wese ushamikiye kuri M23, mureke tubabwire ngo Noheli nziza. Nubwo ayo makuru ntimo yaziga mwebwe kubera aho muri. Noheli nziza kuri M23, Noheli nziza kuri AFC, Noheli nziza kuri twirwaneho. Umunyamurenga ushamikiye kuri ayo mazina mvuze, Noheli nziza. Uku kwezi uyu mwaka twahuye n'ibisebe byinshi cyangwa se ibikomere byinshi. Twabuze abantu benshi, cyakoze ibintu ntimukaza munarira ngo mwanabuze ibintu nibishakwa, ibintu nibishakwa. Natangiye mbabwira ngo imitungo ufite uzoryama iruhande rwa wa muntu wari maskini. Hano Rangata niho twese dushingura abantu bari Nairobi, ariko bagiye bagira amarembo atandukanye. Hano Rangati wacu tutadushingura, tuzatumenya ngo imva ni y'umukire, ngo imva ni y'umukene, ngo uyu muntu wapfuye ngo uzinga ubukire yagiraga. Ojya
ibintu ntibishakwa, ibintu ntibironkwa. Uwirata yirate Kristo, uwirata yirate kumenya Imana, uwirata yirate amahoro Yesu yamuhaye mu mutima. Basirikare bacu, bapolisi bacu, bayobozi bacu bo muri leta, ndavuga ino leta yacu apana leta ya gisegeti, nokubwa M23 nawe ifite leta, ifite ubuyobozi. Noheli nziza n'umwaka musha muhire. Dushimiye aho mugejeje mukora hamwe n'Imana, kandi twizeye neza ko n'ibindi muzabigeraho. Ibaze kumva ngo makanika ntakiriho, umuntu akagira imbaraga ku rugamba akavuga ngo dukomeze turwane paka, dukomeze. Mwarakoze n'ukuri kw'Imana. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibaheze kurama, Imana ibahe uburame bw'umubiri no kubona abuzukuruza banyu kubera ubwitange bwanyu. Ngewe gusa ndi gushimira abasirikare, nibo mpanshimira, nibo bantu batazi bino turimo by'iminsi mikuru, bino turimo by'ibisirimba, bino turimo by'uburegerege. Wapi imvura irabanyagira, inzara irabakubita, bari mu masasu, bari mu biki. Abasirikare nabo kubahwa aho bari hose, ingabo z'ibihugu aho muri hose. Ariko ibihugu haba n'ibindi bihugu bigira leta ikora nabi, ki leta gisegeti yica abaturage, leta mbi. Ariko ngende kwivugira umuryango wacu watwirwaneho M23. Mwarakoze cyane, Makenga warakoze, Sematama warakoze, Afande Rugabo warakoze. Twagiye tubona abantu benshi kubera ishaka no kubera, ariko naratangaye. Ubundi umwanzi yarazi ko nibamara kutubikira makanika ko atakiriho mu kwezi kwa kabiri, bari bazi ko turi busubira inyuma kubera ubwoba no gucika intege no kuvuga ngo aho sinje uri butahiwe. Ariko turabashimira ko mwagiye muva mu bihugu bitandukanye. Hari abavuye Canada, hari abavuye Amerika, hari abavuye mu Bugande, hari abavuye muri Kenya, hari abavuye i Burundi. Aho mwavuye hose kubera ishaka mukaja guharanira kwishira kwizana kwanyu. Noheli babere nziza, nubwo mutari buyizihize. Umusirikare nta mwanya agira wo kuryosha. Umusirikare niwe muntu nzi utagira umwanya wo kuvuga ngo hari ihuzu nziza yasohotse ngomba kugura inkweto nziza yasohotse, ngomba kugura telefone nziza yasohotse. Ibyo nta mwanya bigirira. Hanyuma ngo tureke kubashimira gute? Twohera he tutabashimira? 2025 bivanye n'ibyo umuntu yage yandika azageraho, ko nababwiye nta uzawandika ngo kubera ko runaka azaba atagihari yapfuye reka tureke kumugenera bintoya. Imana yonyine niyizi igihe c'umuntu, hanyuma ubushake bw'Imana bwaba twebwe abanyantege nke mu mubiri tukarira. Ushoboye kurira akarira, ushoboye kuvuga ngo Mana ushimwe kubera ko abaye ubushake bwawe, ushimwe kubera ko ubushake bwawe bubaye, akabivuga. Ariko abenshi duhuriye mu kurira kubera ko ni ikintu kiba gisa naho bakujombye ku mutima, haba harimo kwikanga cyane. Bwoko bw'abanyamurenge, bwoko bwacu, iyi ntambara yo yararangiye. Intambara yararangiye, ufite amaso azabibona ko yarangiye. Gusa harabura akantu gato ngo ibintu bisobanuke. Turashimira umuntu wese wavuye mu gihugu yari arimo afite amahoro, arya akaryama, agakora akazi kiwe agahembwa, abana be bakiga, abandi bakigisha, agatabara. Kiganiro ni icanyu, ni ukubashimira, bifuza Noheli nziza n'umwaka musha muhire.
jewe nagiye ngira ibintu byinshi binyuranye, ibyiza biraza ku mwana w'umuntu akabyakira, ibibi bikaza ku mwana w'umuntu akabyakira, ariko byose Imana niyo mugenga w'ibihe. Noheli nziza n'umwaka musha muhire. Abo twafatikanyije uru rugendo, abo twabanye, mwarakoze cyane. Ntabwo twibagiwe n'abantu babana natwe mu buryo bumwe n'ubundi. Hari abantu badufasha tutabazi, hari abantu batugirira neza tutabazi, hari abantu batugirira nabi tutabazi, hari abantu batugambanira tutabazi, hari abantu batubwira imigambi nk'iyo ko bayidufitiye, abantu babi tutabazi, kubera Imana. Umuntu wese wafashije uwari umukeneye muri uyu mwaka, Imana izamukubire kandi Imana izamugeze ku bintu byinshi. Gutanga si uko biba byasagutse, si uko ufite byinshi, utanga gusa kubera urukundo. Tunashimira n'abarwanashyaka batanze umusanzu wabo ruguru, mwarakoze cyane. Ni ukuri Imana izajya ibakubira, izazibakubira kugira ngo ibyifuzo byanyu byuzure kubera urukundo rwanyu. Nubona uhaye umuntu ikintu, nurya ugasigaza ugaha umuntu, icyo ngicyo imbere y'Imana ni zero. Ibyo ufite bigabanyemo kabiri, usangire n'udafite. Uko niko gufasha. Naho gufasha, nageze mbona kera abana, tukiri abana rukundo bagaze urya ibiryo wasigaza, ukamubwira mugenzi wawe ngo ngwino nguhe, kubera ko utamuhaye utaratangira. Bagaza babyita ngo nihuba. Ngura ya mwana ngo ese nihuba haje niko azavuga ibintu nk'ibyo. Ariko basirikare ba M23 barwanashyaka amadubu, ni ukuri Noheli nziza n'umwaka musha muhire. Turabakunda cyane, twari tuje kubifuriza Noheli nziza. Mwebwe nta mwanya mwabona wo guserebura, nta mwanya mwabona wo gusohoka hanze ngo muje kuryosha kubera akazi murimo, ariko mwarakoze cyane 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 pe. Njyewe ntabwo nsigera mvuga ngo ikintu kibi cangezeho ngihumeka. Umwaka ushize ntagiye mu bitaro, hari abariyo bakijijwe kundusha, hari abariyo bakora ibintu byiza kundusha, ariko njyewe umunyantege nke, njyewe umuriganya, njyewe udakiranuka. Ni kuvuga naho tureba, utekereze ba bantu uzi bapfuye, b'imfura kukurusha, babakiranutse kukurusha, b'inyangamugayo kukurusha, tukaba twumva ngo pasiteri w'imfura. Ba pasiteri bose ntabwo ari imfura. Pasiteri, revera, umudiyakoni, umuririmbyi ngo bapfuye. Tacu yacumuye ku Mana, cyangwa se ngo ari muri koma, ngo ari mu bitaro. Wowe utaza unakiranuka n'umwanyu ukaba ugihumeka utaranagiye no mu bitaro. Mana ushimwe ko wandinze aya mezi 12 ashize, nta kiguzi naguhaye, kandi hari benshi beza batakiri muri uyu mubiri, kandi si uko bagucumuyeho. Twagiye tubona abakozi b'Imana bapfuye, bakabavuga neza ubuhamya bwabo ko ari abantu b'imfura bakiranukaga imbere y'Imana, ariko wowe utaranabatizwa, wowe ukiri mu mwijima, ukaba ukiri mu bintu z'ubuyobe. Utekereze ko ibi byose naha mu isi tuzabisiga, imbere y'Imana dufite urubanza. Narinje kubifuriza Noheli nziza n'umwaka musha muhire. Abo twabanye muri uru rugendo mwarakoze, nagiye nunguka inshuti, nagiye nunguka abanzi. Erega buno buzima ntabwo ibintu byose bizaba byiza. Ubuzima wambaye ntabwo ntabwo uzigera ubona ibintu 100% byiza. Uzabona 20 byiza, 80 bibi, 80 byiza, 10 bibi, ibindi 10 ubutahawe bisobanukirwa neza. Ariko mwarakoze inshuti nungutse, mwarakoze kumbera inshuti. Aba mama nungutse b'inshuti zanje mwarakoze, aba papa b'inshuti zanje nungutse mwarakoze, abana, abakuru, abato. Ubutunzi bwa mbere muri isi umuntu yo kwiratana n'inshuti, ariko inshuti ruta zose ni Yesu. Singiye kuvuga izina rya buri muntu, ariko reka mbabwire ngo Noheli nziza n'umwaka musha muhire. Mwarakoze cyane. Reka tubabwire ngo mukomeze muryoherwe
n'ibihe murimo byiza, uri mu bibi wenda karasharirirwa, ariko niko sezo nyine y'umuntu iba imeze. Reka mbabwire ngo Noheli nziza n'umwaka musha muhire, uzabarye ntukazabarye, ibyo wahize ku Mana twizere ko wabigezeho, n'ibitaragerwaho hariho iyo yaravuze ngo hariho icizere ngo kuko ngo igiti ngo iyo gitemwe ngo kizacongera kigashibuka. Niyo wabivuze n'ukuntu yageragejwe n'Imana. Ariko Mana nuko mwakoze kubana natwe, amahoro mu mutima n'amafaranga mu ikofi. Mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeze mwishimane n'abababaye, mukomeze mwishimane n'ababuze ibyo barya, mubahe ubona ko ndavuze nabo musangire, ufite ahereza udafite, ubabaye mumwegere mumuganirize kugira ngo nawe agaruke muri yasi nawe urimo. Turabakunda cyane abasirikare, ikiganiro ni icyanyu. Noheli nziza n'umwaka musha muhire, mwarakoze cyane kunyagirwa, mwarakoze cyane kuva mu buzima bwiza mwari murimo mukaja kudukorera biriya byose muhamukora. Imana ibarinde kandi Imana ibagirire neza. Mwakoze kubana natwe, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, bye bye.